biramureba uriya mugore se bana afite amafaranga ayo yagenye bana yafite muyo yaba afite amafaranga ejo bundi akaba ari kondira ngo inzara n'umushinga biki n'iki teyanura mugore ntago njya mushira makinga uriya mugore ntago njya mwize ushobora gusanga yarabu ariko yabuze abatekera kubera ko nagufunga ibintu byose n'isubazo nayo ufite suki eh nyine cyarake eh cyangwa tuzavugana nyine nuza ndumva ibyinshi tutavugana kuri telefone bihaza byumenye ngo waye cyangwa meze bitse barahuza bari kibasara bakwitwa n'izana akazi kabo muri ngo wagikora Hazagumenye ngo waye cyangwa meze bitse barahuza bari kibasara bakwitwa n'izana akazi kabo muri ngo wagikora kandi ntihagira nk'icyo umenya cyangwa icyo wumva ujye uhamagara abahungu bakwiye ubwo nanjye ntabwo ngo bita rero ngo ugire ubwenge nzajya kure uzaza nawe cyo hasi sibyo urabizi ko hano ari njyewe ngerageza kukuvugira si njyewe iyo habaye ikibazo si njyewe nkuvugira noneho nanjye nshaka ngo uyu munsi uko nkumva nanjye nshaka ngo nimve si byo ngiye kunyishyuza ngiye kunyishyuza kumvugira akwajya ureka kwigira umuntu wa danje uri hejuru nyine ngababwire nyine nguteze amatwi umva ikintu nshaka rero kamariza Paulo na Diane nabacunze mbona baragiye n'ibikapu akubura wasanga kubera wasanga Paul yahinduye akazi kubera ahora ahindura akazi buri munsi bahora bamuhindurira natekereje ko urumva Diane ashobora kuba mutwaje kandi namutwaza ari bugaruke sibyo nagaruka aragaruka imbere ya Paul kuko akazi ka Paul ni VIP nta hantu yakirwa na Diane ngo yirirwe yompaka bagarukanye uko bigenda kose Diane aragaruka mbere ya Paul none nshaka ngo waretse tugakora ipari mapari yarambiwe none si none ushaka ipari meza iteje nshaka ko bashimuta nde Diane hari abasore nk'abandi b'inkorokoro nabwiye nahaye iyo deal narangije ubu no kubishyura wowe ikintu nshaka sibyo ni uko nshyigikira ko icyo kintu ngomba kugikora nkumva ko mfite umuntu ubizi ni wowe wenyine ntabyo kubibwira Moses ariko jo imipango yawe wagiye ukora wenyine ntukanzanire imipango yawe uyikoze wenyine nk'uko uyikora Moses utabizi nanjye bikaba gutyo byagutwara ariko sinakubwiye ko nta bintu byawe nshaka umva nkubwire umuntu agiye umuntu yizera umwe mu buzima rero nawe nimba niwe nizera none se reka nkubaze ubu kwirirwa hano mu gikari iranzu yo hejuru ntabwo ikumbuye ntabwo ukomeye kugenda ukica muri yasoro no muri za ntebe none nimba ntabibona mbiririre nyine ikintu nshaka Diane naba adahari tuzaza twirirwa tunaryamyemo tuniyiceramo twigaraguramo uko dushaka hanyuma ibyo bizadufasha iki ibyo bizadufasha iki Diane mu gihe atari muri uru rugo tuzaba dufite iki amahoro ubwo nyine po naza akigera ku gipangu niho bari bumufatire mbese ufite abantu bari bubikore narangije no kubishyura ahubwo ndumva wabikoze ntitubanjije kubimbwira none kuki mbikoze iyo mba ntashaka kubimenya nta kintu ndi kubona ndi guceceka ariko kuva nabikoze ujye kubishyura wowe wabimbwiye
ariko kamariza ntukaba umwana none kuki mbikubwiye ikintu nashakaga nukubimenya ukanshyigikira muri icyo gikorwa cyiza cyane ngiye gukorera Diane bakaba bamujyanya mu kigo ngororamuco dore ko nta n'umucagira uwo mupango urabizi neza uwo mupango ugomba kurya noneho Paul natu ubwo se yaza tubasa icyo ari we bajyanye ubu inzu yose ndabizi ubu basize cyakora wenda ahantu basize bafunze ni ku cyumba cya Diane ni cya Paul byose wabicekeye umva inzu yose nayirukanse nayijagajaze nta hantu namwe afunze usibye ibyo byumba cya Diane ni cya Paul ubwo rero natwe turajya mu nzu ko dushaka urashyigikiye cyangwa ntukigikiye ibyo bintu nyine nimba bizarya urumva nanye tugasubira hejuru nyine nk'uko byari bisanzwe nta kibazo ngenda gushyigikiye ahubwo si ndabona uyijyanye kurya gusa ngenda gushyigikiye bizarya umva twongeye tujye duhagarara hano hejuru tureba hasi nyine natwe nk'abandi bana sibyo naho ubundi uwo mupango nutarya ngiye joye ndaba ntari mapango umupango wawe ntutege ntuzongere kumbwira imipango yawe umva Diane ari bugaruke nta nubwo ari bwongera kwinjira muri iyi nzu ku gipangu niho bari bumufatire ubwo Paul nyine naza nta bintu ari buza mbaza niwe bajyanye ibindi ntagira ikintu ambaza ibyo biramureba ubwo nyine nawe azi papa ni mama higa mwene wawe siko bimeze niko bimeze si ujye kuvuga ngo singufasha terura aho ngaho nanjye ntago ibibizi ase ubona meza kuki kidobo kinaryana we cyabyemere nawe ntago bimeze ubwo nyine umupango nuko sibyo niko bimeze umva Diane dore ko yigenje ariko umva nitukora umuti sinzaturira muri iyi myenda ubwo mageti nyine azaza bikora nyine umva niko bimeze kera umva maburetse Diane niwe wigize karashika muri uyu nzu ariko mu gihe adahari Moses na biriya anyikaraga anzamuraho umutwe araje mbone ntabwo mwize namwirengagiza ko yaramfashije kugira ngo menye
ibintu byose birahari yarafashije uzagerageze umukuri hari ahantu rwose ni nko mu mazi abiri rwose pe tumusize mu mazi abiri hagomba no kuza n'urumva hano nisinzaga nirirwa nabuze abagiye ku ishuri akagira ibyo akora hano kugira ngo utaza ukicwa n'inzara kandi nawe ntabwo wajya gukora ibiriya byose uri no kwiga hakomuye nako muyo gerageze nshakire n'akazi utajya kuvuga Moise utajya kumukumbura ibyo tubyambuye Moise ariko byara Moise ngo mbana ntabyo pe ntabyo ntabirenze ariko birashoboka buriya Moise kubera ko yagiye anyitaho muyo akwitaho ariko nyine gerageze nshakire akazi basi njye niga nkora iyo nzara ko nta kibazo nshiranye n'abantu benshi baguha akazi kajyanye n'ibyo yize cyangwa se ibyo washobora hanyuma ubona akazi nawe utangire kwiyubaka ubuzima bw'uko wakwibeshaho urabona utangiye gukura yego ku mana ndashaje nyine nuko wize ukuze kubera nyine ikibazo cy'amafaranga ariko pe diya ni wowe muntu nzirikana sibyo kandi nanjye ndabigushimira pe urabona ko nyine nemeye ngakora ibishoboka byose kugira ngo icyo nagambiriye kuri wowe gikomeze humura nanjye ntabwo nzigera mpfushusa amahirwe wampaye aha ngaha ni ukwigaragaza ugiye kubaho udatotezwa ntawe ukubwira nabi diya ikibazo kizabaho ubu ngubu ni resiposa nige resiposa ariko noneho uranyungirije nta kibi kizaba hano nta kindi ntawe uzakwirukana mu nzu icyo kwishyura icyo kirandira uzabura icyo kurya uzabura icyo kunywa sibyo tekora imana ishimwe imana inkuye mu maso ya joye ni ukugakora ukazi nawe arabizi gahunda twavuganye nako ugomba kuza wita kwirangiza ubwo ni ubahungu banjye mbakundira mbese muhita muzira igihe ku gihe mukaba mwahaje rero ikintu nabahamagariye nyine reka mbereke cya cyoki cyaha muri uru rugo barebe neza aya matama niba araje ni uwo nguwo wamubonye muramuyoka fureshi turamuzi ubwo rero nshaka ko gahunda iba gahunda umva ataragera no mu ego aho muzamufata mwamufata hano hanze ku gipangu mwa ubwo nyine ibyo ni ibyanjye oya mumufatira aka kazi ni akacu ni akazi tumenyereye ni akazi tumazemo imyaka myinshi cyane ahubwo naranoroshye namubonye ikintu twakwibutsa ari amafaranga waduhaye yari ayo kugira ngo umuntu abanze yitegure ni nk'agafanta kuvuga ngo igice cyacu gisigaye twaza uhita uduhereza umva nshaka ko mumumbabariza nushaka unavuge tumukureho uruyumba uriya tumukuremo inzara ukameze kose turamuza uramubona uko ameze uko ari tutaramugira n'icyo na kimwe wowe dani wowe uyiduha tumukore icyo ushaka wenda simumwice sibyo ntimumwice ariko mukore ikintu cyitwa iki kumubabaza arababara bikomeye mumubabaze ku buryo yireba akibura ibyo turabikora nk'akazi uko ubishaka niko bigenda nkorera umuti muvugute umva ibikakarubamba ibyo si bindi ariko umuti muwukore neza ku buryo bigenda fureshi nawe utaza kuzana gutindana amafaranga yacu ayacu turangize ari hari umva mupfa kuza arabahari ayasigaye arabahari kuko nyirarume n'umugabo wanjye niwe bajyanye aho bajyanye byanze bikunze niwe uri buze mbere uyu mukobwa niwe mbere ya nyirarume ubwo nyine akigera hano kuri gete niwita mumufata mukamujyana umva ntihagire n'isazi imenya ko mwamufashe ibyo biturekeye n'umubu dore ko ariwe ugenda wumvirizwa ntuzamenye ko mwamujyana ibyo biturekeye turagakora nk'abamaso niko tugomba kubikora neza cyane mubikore neza umugoroba butarira cyane we nka saa kumi n'ebyiri duraba bageze aho turaba duhari nyirarume atanu nka saa tatu turaba duhari mbe muhari mukore umuti umva nzaza mbarangira n'abandi uya ku kazi niko kacu ntugire ikibazo ikindi cyiza ayacu yo aba ari ku meza agaragara neza ku buryo turangiza akazi njyewe njya gupanga ibintu byanjye byose igikoresho cyose gikenewe kiri aho ngaho nagiye kwipangira n'amafaranga nyafite neza nabona ntayafite se nkirwa mbatesha umwanya akazi reka tugakore tubanza mugakore umva munkorere umuti nka saa kumi n'ebyiri cyane umva ubwo rero reka tugende gahunda ni iza saa
gahunda ni phone ubundi mugahita mumbwira ko ibintu mwabirangije sibyo ubu rero umuti fresh Nasi, kunhago nasi ni dah aku kunhi nasi zaman si challenge. Seri, bimezabi, madam Natasha. Ngo? Seri, uratasha sa koko? Hari kau sesi. Nimaib jawab ibu bundi, madam aman bawa kau mizanu mutesi bos. None se kwa rugena hari haraho nari mvuye mukoranye nkumvise uje no mpamvu mese nto seri ubu nti wari ugiye utaseze koko no kumubana nabo nanyi ndanaguseze seri urabe nasoje gupakira kare nasoje koga kare ndagutegereza kandi no nkumvise ndose sano nago nshaka kukomeza kuguteza ibibazo nango nshaka kukomeza kumfata uko nari nkirwa muvuga ngo nakuye mamada nakuye mamada dushaka kwitaya none se tuvuga kwica ari cyo kikujyanye kwa ruko birirwa gashaka no kujya kwivuza Awanyu kunevandi nari meze ari meze nabe ariko se seri kugiye untungu yakakanya ukumva seri kuko ugiye utampaye na gatelefone kaje koko simwede kuna kugikona telefone yafite reka gatelefone kawe ni gato cyane nimbe bazagakurura wowe ushakire muri inzu hose ushake no mu bintu byose imyaka narenga tunze utaragera hano kuko imbe bazabazara gatwaye gute oya seri reka hari igihe ibintu bihurira nge na telefone nafashe ushakishe mu bintu byawe byose ushaka ubufasha umwanzuro wo guta ariko seri nawe uri umwana mubi nta nubwo nanagushima n'ubundi nuko inji ariko undi warugiye ntago nari kugenda utaje sibyo kuko mbishaka managiye kare ba masage managiye kare uratashye ndagiye ngiye kujya mu rugo njye kwivuza iki gifu kimere nabi ubundi ndacyana kuguteza ibibazo